munsi ni nkaho turi gusaba no gukwa kugira ngo kuri 15 tuzamushyingire abanyarwanda no umukwe w'abanyarwanda no umugeni w'abanyarwanda turamwiteguye abaherekeza ngaba harimo aba bose bari inyuma yanjye tumeze neza twaturutse nk'abaherekeza twaturutse Musanze umugeni ninde mwambariye ni Paul Kagame mwamugize umugeni byararangiye twamugize umugeni w'ibihe byose uko bamwese amahoro aramusanga agahora tuje buri gihe cyose we yeganza mu banyarwanda uri rudatetereza bakugana mirasire myiza ganza mu banyarwanda waramutse neza mwaramutse ongera ukazamure nari urasa n'umugeni ndasa n'umugeni umugeni ni Paul Kagame wambaye gutya bidasa nambariye Paul Kagame ibintu kubikoresha byagutwegeye kingana gute umva bimaze igihe ku mutima wanjye bimaze imyaka myinshi cyane ntabwo byantwaye akanya kuko ni ibintu duhora twiteguye tuzi biri ku mutima buri amazina yawe witwa ni nitwa Byukusenge Clarisse ntuye mu karere ka Musanze umurenge wa Cyuve ni igitekerezo cyaje gute igitekerezo kiri mu mutwe gihoramo n'ibitari ibi bizaza kandi byiza hariho umurenge hariho umugeni araje ushiraho ni tariki umugeni Paul Kagame araje ku itariki 15 z'ukwa karindwi 2024 yego ufashe kudusobanurira ijambo kuri ndi uyu munsi ni nkaho turi gusaba no gukwa kugira ngo kuri 15 tuzamushyingire abanyarwanda no umukwe w'abanyarwanda no umugeni w'abanyarwanda turamwiteguye birakabije nukuri ntago nkamije niko bimeze mushingire cyane rwose abanyarwanda baramutegereje no umugeni wacu nk'abanyarwanda turamukunda cyane yego aho waturutse hari bikorwa remezo byiganjemo ibyindashikirwa byatumye ufata icyemezo cyo guteka gutya nk'umugeni koko uherekeje undi birahari cyane hari amahoteli hari amashanyarazi hari imihanda myiza hari amashuri y'icyitegererezo twarize turangiza za kaminuza muri Musanze urabizi niho ubukerarugendo ni nk'aho hari uwo mutima w'u Rwanda ingagi mu birunga mbese uzaza urebe niba utarahagera hameze gutya hari amasoko meza ya kijyambere mbese hameze neza cyane ndumufiye doneri ndi byose namwambariye Paul Kagame abaherekeza ngaba harimo aba bose bari inyuma yanjye tumeze neza twaturutse nk'abaherekeza twaturutse Musanze umugeni ninde mwambariye ni Paul Kagame mwamugize umugeni byararangiye twamugize umugeni w'ibihe byose yego mbese muzamushingira tuzamutora n'uwacu tuzamutora 100% tariki 10 mu Rwanda tuzamushyingira abanyarwanda ariko ni iki cyatumye cyabakoze ku mutima ku buryo mufata icyemezo n'ubudasa nk'ubu n'urukundo dukunda umubyeyi wacu Paul Kagame atumagamo mu mutima wacu atumagamo mu mutima wacu imbere kabisa akurimo yego aturimo turamukunda dufite n'itorero ryitwa ngo abatarushwa muririmba ibiki ariko turirimba indirimbo za FPR n'izindi zinyuranyuranye z'abanyarwanda ziteza imbere u Rwanda ziteza imbere umudugudu akagari umurenge n'akarere n'igihugu muri rusange itorero bose mudufashe ko nta ndirimbo nimwe turu irahari muririmba ibimeze bite FPR dorubaye ubukombe uko bamwese amahoro aramusanga agahora tuje buri gihe cyose we yeganza mu banyarwanda uri rudatetereza bakugana mirasire myiza ganza mu banyarwanda nuteze guhinyuka mu banyarwanda twese mu Rwanda turagushaka ntuvangura amoko mu banyarwanda sugira sagamba muryango udaheza haranira amahoro gahorana intsinzi yeganza mu banyarwanda tariki ya 15 muyiteguye mute mu gitondo kare tuzarirara ku ibaba nzaba nambaye umukenyero uzaba umeze gute ku itariki ya 15 nzaba ndanganuwe n'abanyarwanda bose twese dutegereje dushaka gutora perezida wacu Paul Kagame n'umugeni wacu turamwaritse yego mbona mufite magambo twiteguye kumusohora neza cyane umutima mu rukumba itariki yaba nabo banaga kari mu bwira atubagamo Paul Kagame tumutuyemo yaturetse ku mugongo ingobyi yamuhetse
bigacika umujishi ubu ngubu ntago tukiri mu mirira mibi kandi wari warakwinjije dari narakwinjije n'abapfa igirimwe rya buri munsi shisha kibondo kuba byena kubana ntitukigwingira amashuri dusigaye twiga twishurirwa na Paul Kagame tugatera imbere nk'abanyarwanda kandi ikibiguye ibitaro turifuza ntago tukirwara malaria supanete hafi aho ngaho mbese umubyeyi wacu turamwiteguye cyane nawe ndikukubona ururabo ndikukubonana ururabo uri mu baherekeza tukeneye kumubona noneho tukamushyikiriza tuno turabyo wowe uri umuherekeza witwa nde ni umuherekeza witwa Emerance Dukuze Maria nkunda Paul Kagame ni umubyeyi wacu yaturinze ibintu byose noneho umutekano ni wose hanyuma se murumva mu mutima mumeze gute nk'abantu yanjye ntabwo twaguha ikigero cy'ukuntu tumeze ariko tumeze neza ijana ku ijana itariki izajyana mu cyambaye gutya se turumva ntabwo tuzakuramo urabeshya n'ukuri dufite ikirori tuzabyina tubyine insinzi kizabera mu murenge wa Cyuve noneho ukuntu bizagenda tuzicara aho bazatorera dutegereze igihe bari butangariza amajwi ubundi tubyine insinzi kugeza umubyeyi wacu kugeza igihe azatuyoborera iteka ryose reka tubashimire murakoze cyane ni kuri site y'akarere ka Gakenke mu majyaruguru y'igihugu n'ubundi ahagaragara ubudasa bwa bamwe mu baturutse mu murenge wa Cyuve bagaragaza ko mu by'ukuri imyambarire baje bambaye ari imyambarire ishimangira ko bategereje umukandida w'umuryango wa RPF Inkotanyi bakamwita umugeni nk'utegerejwe mu matora yo ku itariki 15 z'ukwezi kwa karindwi imyambarire ubudasa indabo bitwaje bashimangira ko ari umugeni bategereje gahunda yo kwamamaza by'umwihariko ku muryango wa RPF Inkotanyi n'utandukanye na gahunda za Isango Star nitwa Bizimana ndi kumwe na Imana iriho And of course,